Ya, nongeye kubasuhuza mwebwe mudukurikiye kuri ino YouTube channel yacu Menya Byose TV Poly. Ya, uyu ni umwanya mwiza nje kubasobanurira uko wakemura email ukayishyira mu yindi telefone. Ya, bikore niba phone yawe warayihereje, ugashaka uburyo ki wakimura email ukayimurira mu yindi telefone nshyashya. Icyo nagusaba ni ukureba iyi video ikagera ku musozo kugira ngo ugire ubumenyi buhagije bw'uko wakimura email yawe. Ishobora kuba yari ifite channel, ishobora kuba wari warabitseho document zitandukanye, ariko muri phone nshyashya ukayoberwa uburyo ki winjiramo. Tambika telefone yawe kugira ngo ubashe kuba wabona uko wabika, uko wakongera ukagarura email muri phone nshyashya. Ya, uraza hano muri browser yawe yanditseho, reka dukoreshe Chrome, ushobora no gukoresha Google, turaza twandikeho, duclicke hano hari Chrome, tugendane. Niba uri mushyashya, wibuke gukanda subscribe, ukore no ku nzogera kugira ngo tujye tubana umunsi ku wundi. Uraza hano hari akamenyetso gatangira inyuguti hano hejuru mu kuboko kw'ibumoso hejuru ku nguni, uraza ukanda hano hari akamenyetso gatangira izina, uraza ugakandeho, nurangiza urahita usanga bimeze gutya. Icyo urakora wowe urazamura, uraza ukanda hano hari izina, nurangiza uze ukandeho, bahita bakuzanira email nyinshi zirimo hano. Nurangiza icyo urakora, uraza ukanda hano hari akamenyetso ko guteranya handitse "Add account to device", uraza ugakandeho, tugendane. Hano barakubwira ushyiremo password ukoresha muri phone yawe, urayuzuzamo, nurangiza utegereze. Mu gutegereza kwawe, nkwibutsa ko yari ya YouTube channel bagezaho utuntu tw'ubwenge nk'utu ngutu. Kugira ngo utazajya ucika, kanda subscribe, ukore ku nzogera, ukore ahantu haba handitse all kugira ngo tuzajye tubana umunsi ku wundi. Uraza uhita ukanda hano handitse "Email or phone", uraza ukandemo, wandikemo email yawe, wandikemo email yawe. Numara kuyandikamo, barahita baguha ahantu handitse password, uyuzuzemo, maze dukurikire. Kurikira, reka tubanze twandikemo email. Niturangiza turakanda hano handitse next. Baratubwiye ati dushyiremo password, uraza ushyiremo password. Nkwibutsa ko password utangiza inyuguti nkuru, uratangiza inyuguti nkuru, uraza uyandikemo, wandikemo password ukoresha ya iyo email wari warahanze. Nurangiza urahita ukanda hano handitse next. Ya password urabona ko twujujemo nabi. Uraza wongere uyandikemo. Aha turayuzuzamo tayari, murabona ko ihise ifunguka, ya password irakunze, password irakunze. Urahita uza ukanda hano handitse "Continue", nurangiza ukore hano hari agakubo, uze ukande hano hepfo handitse "I agree". Ubu ni uburyo bwo kuba baguhaye ko email yawe bemeye ko bayimuye. Uraza ukande hano handitse "Agree". Utegereze, tayari email yacu tugiye kuba twabasha kuba twayimura ikaza muri phone nshyashya. Hano barimo baratubwira ati "Add recovery email". Hano bari kutubwira, dore nimero twaverifiyeho ino email yacu, urabona hano hejuru ka email ko kaje. Hano bari kutubwira email bashobora kuzajya batwibukirizaho recovery, turaza twandikemo n'ubundi iyi ngiyi, turangize dukande hano hari akambi, niturangiza dusevinge ibi byangombwa, tubisevinge igihe turimo twimura email. Reka nkoreshe iyi. Niturangiza dukande hano, niturangiza dusevinge. Urabona wowe tugeranye aha ngaha, turi kubasha kuba twagera ku musozo. Bahise batwohereza ko iyi email twari twujujemo, bahise batwohereza ubutumwa butubwira ati "Added your". Bemeye ko iyi email bayigarura muri ino phone bifashishije iyi TV Menya twanditsemo. Turaza duhite dukanda hano handitse "Done", dutegereze. Tayari email yacu iragarutse, igeze muri phone nshyashya. Ngiyi hano yanditseho Maniriho9@gmail. Ndagushimiye wowe twabanye tukaba tugeranye kuri uno munota, uri umuntu w'umugabo. Reba niba warakanze subscribe, utazajya ucikwa na videwo zacu tuba tugufitiye umunsi ku wundi. Aka kantu ni ak'ubwenge, ugasangije n'inshuti zawe nabo bamenye uko bakimura email bakayishyira mu yindi telefone. Thank you watch this video, bye bye, next.